umuntu w'umukunda nongera gahunda zawe zose rero mvuga ngo ati nyuma y'ubukwe ni gutya tuzakora ibi nzakora ibintu tubashe kubaho umwana gutya iyo ugize amahirwe ari umukobwa umwana mwiza arabyumva kanabyemera ariko nyine ntabwo kubyangendekeye nyine yagize doubt akanko gushidikanya ararakara ndamubura like for 2 months and a half nyuma za kunyamagarira ambwira ko nyine ndavuyemo ni ikintu cyambabaje n'iki urumva urukundo rukabanyuka exactly ko story yambwiye ntabwo nayemeye ko we yakubwiye gute ni kuvuga somehow umwana yarateraga ko hamutwaga no kwa muganga bakamushyira mu cyuma bakamutwereka uko mbimubwiye ahubwo ati uzantereke muganga wenda nyereka aho hamuhambye ngewe nzamusengere Imana imwakire nanjye sigare kusude haki mutima uri mushinja ubwo yambwira agahita ndushura kari iki tukashwana akagenda n'uzaga gakuma akamburuka ashimye statu akamburukora numva akubwira ngo aratwite wabyakiriye gute ngira ngo abantu bari bakumbuye cyane Gitumo uyu munsi tukaba tujye gukora Gitumo y'umuhanzi umwe wari wabuze cyane akaba yitwa White Monkey ari kumwe na Arafat abantu babiri ngiye kubashakisha ese bari hehe bari gukora iki ibyo turi kuvuga nibyo ni byinshi ndabikubwira mu kanya kwa reka twinjire mu mazi It's been a long time. Fresh, na camera ya film. Oh, as always. Mwanzo kutana. Karibu tu fresh tu. Isha long time mani. Araburanye mara kwa kudoda. Turaburanye ariko twabonanye. Twabonanye. Yeah, ni cyiza cyane cyo kubonana mani. Mwanzo kutana. Neza tu. Yeah. Amakuru mfite nuko uri kumwe na White Monkey. Yanye mbere mbona. Nabashakaga mwembi twembi ari musize police tu turebe White Monkey tuganire byinshi muchoma gang se nibiki muchoma gang na bacu bakora ako gashami se kidasalana biki agashami bayi bayikari yoshi ari daji Ano si ya studios ko exactly ndabikora nuko hepsi asora ngamuse gapfukamunwa urumva Tupac ndamurangiza nshyiraho tundi tu ariko hari abandi hepsi hasi utambaye agapfukamunwa ndabyibuka ubushize umushishanya live kuri kamera za Freemax TV yakambaye impamvu yo kukamushyiramo se ni gute kandi yarapfuye kukamushyiramo nyine n'uza tu ni swag ukuntu kandi some people umuntu apfa ari uko nyine abantu beko yapfuye tu ariko kuri njye n'umuntu mva buri kanya amafite stay you so to me still alive wana ko nariya iyi ntabwo twayisize ubushize niwe ntabwo mwayisize ubushize okay saranyise atuma gukora amahati yanjye neza nana rest in peace Nipsey n'agapfukamunwa kiwe Tupac se kutakamwambitse oya Tupac ntumwambitse ino stressing ntabwo yagaragara tu White Monkey rero White Monkey ashoboye kuba ari muri toilette tugomba kumushaka ariko tukaba turimo kwiganira ibyacu bimeze gute se bro cyane neza tu bisanzwe ku bantu batazi uyu mujyama turi kumwe Arafat uyu mujyama ubushize tuganira nawe yatubwiye ibihugu amaze gutemberamo ni byinshi cyane ku isi amaze gutembera mu bihugu byinshi cyane ajya watembera mu bihugu bingahe byose
nagiye Uganda, nagiye muri Kenya, nagiye Egypt, 3, nagiye mu Faransa, 4, nagiye mu Bubiligi, ugera narahabaye 5, mu Hollande, 6, no mu Budage. 7. Okay. So urumva ari Schengen yose kuri make. Uganda karitiye wabagamo yitwa gute? No, ntabwo nabaye Uganda. Eh. Mu Uganda naho nagiye. Na Kenya naho nagiye. Ariko aho nabaye ni Egypt. Egypt nahamaze umwaka hafi n'igice. Noneho Europe yo namaze imyaka 20. Nk'umuntu wagiye muri Egypt, za pyramid warazisuye? Kenshi cyane, noneho piramide ahantu twabaga mu mujyi bita Mahad, i Cairo, ariko kasi bita Mahad, niyo nafunguraga idirishya piramide nabaga nzibona imbere yanjye. Neza cyane. Kugira ngo umuntu agereyo bisaba iki? Kuri piramide cyangwa Egypt? Piramide. Piramide utega amabisi akabasigarana hirya ku butayu, noneho mukuzireba mukagenda, habari abantu bakodesha ingamiya kubita amafaranga, bagutembereza hafi yazo, unashatse ukahazigiraho n'amaguru. Ariko izo ngamiya n'izo ntuza zose nyine abakerarugendo bashaka kwifotoza bakayishyura bakabafotoreza. Okay. Bajya batubwira ngo piramide zubatswe n'amajini, abandi bakavuga ngo ni marayika, abandi bakavuga ngo nk'umuntu w'aba Egypt. Amateka ya piramide nyine ibintu biri obvious. Ubonye nk'ibuye rimwe rya piramide n'amabuye menshi agerekeranye. Ariko ibuye rimwe ni nk'iyi nzu, ishambure twicayemo inshuro enye. Noneho uribaza kubaka ayo mabuye yagerekeranye ku buryo areshya gutyo, urumva icyo gihe nta tekinoloji yari ihari. Kandi ikindi, ibuye rimwe ryabaga muri Ethiopia. Ibuye rimwe. So ibaze gukura ikintu kingana gutyo muri Ethiopia ukakizana i Cairo, urumva, noneho ukabigerekeranya ku buryo bikora na form iri piramide nyine ya form ya piramide mubona. Noneho n'imbere ugasigara imyanya ku buryo abantu bashobora kujya iri mysterious. Ni bande se bubatse ziriya piramide? The way I hear it, ni farawo wazubakishije, ariko tekinike nyine avuga ko nyine ni imyuka, ni n'amayisipesi agiye azubaka. Ni gute batwaraga ayo amabuye manini yangana n'iyi nzu yose bakayaterura kuva Ethiopia? Ethiopia kugera Egypt. Kandi icyo gihe n'amamodoka y'abantu, modoka zabagaho nta n'ikitso. Aho rero ntiwari igitangaza tubaho, navuga ko yari amashitani abikoraga. Iyo myuka mpinyira ko hari afite n'ingufu nyine zidasanzwe. I'm not so deep in the legend, but ushobora kwinjiramo se muri za piramide, ukinjiramo neza cyane, ushobora kwinjiramo ugatembera ugafotora n'intuza. nta n'ikibazo rero. Okay. Sasa Arafat, icyatumye nza kukureba wewe na White Monkey ni hari stories. White Monkey ndashaka tubwire ahantu wari wamuhishe igihe kinini cyane. Twaramubuze, twamushakishije ahantu hose turamubura. Ikindi mfite amakuru ko ugiye gukora ubukwe. Ubukwe bwarapfuye. Ntabwo byagenze neza kwa nyine nakundanye n'umukobwa nyine nyine abantu bakubagara nyine sanshi twamutenda dupanga mariage nk'iki, ariko aza gucika intege nyine no kuruzinga hope. Urumva bakundi umuntu w'umukundana wumvira gahunda zawe zose. Urumva akambwira ati nyuma y'ubukwe ni gutya, tuzakora ibi, nzakora ibintu tubashe kubaho umwana gutya. Iyo ugize amahirwe ari umukobwa umwana mwiza arabyumva akanabyemera. Ariko nyine ntabwo byangendekeye nyine, yagize doubt akantu ko gushidikanya. Urumva ararakara ndamubura like for 2 months, 1.5 months. Nyuma aza kunyamagarira usanga aho yabaga, ambwira ko nyine inda yavuyemo. Urumva ikintu cyambabaje n'iki, urumva urukundo ruragabanyuka exactly ko story yambwiye ntabwo nayemeye ko. We yakubwiye gute? Yambwiye ko umushuti we yari afite ubukwe agomba kumwambarira, akaba yaragiye bavirirana ibintu nk'ibyo. Ageze mu bukwe aramufata, ari mu bantu bashinzwe protocol, arafentinga ikubita hasi. Amaze kwikubita hasi nyine abo bari kumwe aramuterura amujyana kwa muganga. Urumva icyo gihe ntabwo nabitinzeho ko harimo ukumbuye kandi ari love ntamukundaga by'ukuri. Ariko ntabwo nabyemeye ibyo yambwiye nyine ko iminsi yagiye igenda, twari twicaye nka twenyine, nkambwira se umwana muslim
nemera Imana urumva kandi inda yavuyemo ifite amezi 6 n'igice cyangwa 6 aho ni ukuvuga somehow umwana yarateraga kuko hamutwaga no kwa muganga bakamushyira mu cyuma bakamutwereka uko mbimubwiye ahubwo ati uzantereke muganga wenda nyereka aho hamuhambye ngewe nzamusengere Imana imwakire nanjye nsigare ku sude clear conscience nta kintu umutima uri umushinja uko yambwira agahita ndushura kari iki tukashwana akagenda n'uzaga akuma akamburuka ashimwe statu akamburukora urumva bikomeza yaba gutyo na gutyo nyine bikigera until akubwira ngo aratwite wabyakiriye gutse. I was very excited ko nta kintu nkunda nk'abana pe so to have my own it's like a major blessing. Urumva umugore se mwabanye igikingana gute mukundana? Twakundanye mu mwaka n'igice hafi myaka 2. Ubukwe bwaje gupfa gute? Ubukwe no kuko bwapfuye nyine kwako ntanye hahise ncika intege urumva kandi ikintu the most ikintu cyanamusajije ukuntu nyine atuma mpura urumva umunsi w'ubukwe twari twapanze amatariki n'umunsi noneho at the same time I had my elder brother yari afite ikibazo ari kwa muganga UK urumva arambwira ati nta kuntu mwakongera ko byibura 2 weeks urumva ntaye nkazabasha gutaha cyangwa azaba ntaye urumva mbimubwiye nyine mu kopine wanjye nyine ahita arakara ndatabyibuka sose ahangaha nyine n'umutari ndonga twabura ntugende yarakaye cyane mutara sana muto aramutwara amara amezi aratangugisha ababyumva amezi 2 afite depression urumva amatariki yo gukora agera ararenga urumva ajya mu abantu bakambaza byagenze bite hari n'inshuti zanjye nyinshi zari zifite groupe zo zahamagaye zambwira ati yo niki kibazo wagize ku buryo utanatuganirije wenda ngo tugufashe urumva nyine mameza bijyanye ko umutima wamuriye nyine arahamagara after something ambwira ngo on the phone ndakumva urumva ati none ndashaka kuza mu rugo I come tonight wayango nona mageze nyine musangi wabo nyine arambwira to have the right to know urumva ariko deep inside me I felt it pero yuko nabimbwira nyine urameze batavugishaga I felt that the child wasn't no longer there you know his heart wasn't no longer beating n'amatariki yo kuvuga twari tuyazi agomba kuvuka umunsi w'irayidi urumva ko ngagari yatugiye urumva ibintu byose byari well planned urumva had plan yo kugura inzu mu Kagarama urumva nabyo abidawutingaho cyane uko byantwaye umwanya kubona izo nshaka ishimisha so na abashuti be nyine bakajya mu jya mu matwi iriya ni igurenza please urumva at the same time n'umuntu ukarenza umwana wawe mukunda bimuca intege cyane tu uko umukobwa utwite hormones tukuna changing uko muganga ati byitege nyine amezi angahe ya mbere hari ukuntu nyine ya ntabwo ubukwe bwabaye nyine ubukwe bwapfuye gutyo urukundo rukagabanyuka iki turatandukana kigiye ntabona inzu ishimishije urumva nk'ibyo yabwiraga abashuti biwe nyine aho bikangarukaho waramubeshye ariko ngiye ntayenze ukuri urumva I was looking for a house now I bought the house a nice one Kagarama you know life went on. Yeah, so where yashakaga inzu? I don't know exactly what she wanted you know yeah I don't know exactly what she wanted because tumo tuna planning ubukwe all the time yagambaza ati se tuzakora ivangamutungo risesuye so kunabita mu Rwanda so yeah nibyo ngibyo nyine tu so impamvu ukeka ko yakuye mu mwana wawe ni zihe cyangwa ni bamuciye intege tu at the same time hari umukobwa utwitiye iwabo urumva ndayihishahisha yeah utuntu twose nyine like I may not buy the house you know wanakanga ati maneka ntuyahise ahubwo kwisanga warabyariye mu rugo urumva yeah on the other side I understand ariko urukundo twakundanaga bagomba kunyizera urumva ko namubwiraga ikintu cyose
so muracyakundana cyangwa no byararangiye ubukwe bwapfuye ubukwe bwarapfuye mumeruka no kumubona iryo joro dushwana nabongeye kumubona ariko byarakubabaje cyane byaramubaje cyane nagize igihe kirekire cya depression nk'umwaka wose ibintu byose byari ku isi n'abantu bari ku isi byahise biba meaningless to me urumva nari mfite imodokari ebyiri I think you remember afite Toyota Corolla afite na Toyota Matrix urumva kwa gucika intege nkumva okay imodoka bayitije kanaka polisi yayifashe ikakira ngo okay whatever urumva kakira parking ibiki imodoka ikamera ibyasi munsi haza nk'umuntu ati yo imodoka ya VIP man urumva wese wanyere urumva anga urayafata nawe urayazana urumva byose ni ibintu nyine byabaye kuko I was in a part time I restarted smoking cannabis urumva I became extremely aggressive urumva bihereye no ku bantu nakundaga cyane babaga hafi yanjye team ya GFM urumva famille yanjye urumva n'abavandimwe banjye kuko I blame the whole thing on them I blame myself so niwe watumye utangira kunywa urumogi warumye imyaka ingahe urumogi naranyweye nk'imyaka umwaka n'igice cyangwa se ibiri kugeza uyu munsi no I stopped smoking thanks to Allah I stopped smoking completely I restarted praying like 5 times a day eshanu mu munsi urumva I'm happy I'm receiving blessings I have the house I'm doing my art thing I'm doing my music I made peace with Green Ferry I made peace with my family you know banza unyuzemo gatoya mu experience mu gihe watangiye kunywa urumogi byari bimeze gute umunsi wa mbere no gukomeza the first day nyine ni za emotion yewe abantu banzi like a tough person urumva nta ntera ubwoba nta kintu kinera ubwoba nta n'ikintu there's nothing that can break me down except love emotions iyo hajemo ibintu by'inkundo kuri njyewe nicyo kintu cya mbere gishobora kungaza when it's going good that's okay urumva ariko iyo harimo urukundo ngo fake love cyangwa basa umuntu ugustressa cyane urumva ntabwo I can't function normally urumva nyine aho ngaho byatangiriye one day she called me we're supposed to go out and then I told her I wanted to go to a comedy show amatike ndayabura I went to where she was usanga yarakaye byahatari like I'm the one who was selling tickets urumva arambaza byahatari kandi ya mukobwa like abakobwa ugati okay shaka kubabaza she knows your weakness urumva arakora handi ibintu kurya kwa so nuko nguko nyine like that night I was so sad and so angry there's no one I could call nari kujya nyine so I picked up a phone and called somebody. I was like, yo, can you help me find this? Was like, what? Like, nah, you're joking. No, I'm gonna know seriously. If it's gonna help me not think about it, it's okay. And I started smoking weed like that. And the funny thing is, after a couple months, a few weeks, she started complaining that I wasn't complaining anymore. Like, yo, when do I control like where are you? I was like, you don't care anymore, you know. Yeah, so nuko byatangiye nyine. Umunsi wa mbere umwe urumogi byari bimeze gute? Like wahise wumva umeze gute? Urarunga tushatse kuryama tu. Yeah, first time you throw up. But it wasn't like the very first time because as I told you nakuriye nyine my imyaka yanjye nyine
from a teenager at Europe. I became 16, I was in Europe. At the age of 16 already. So I remember I was a teenager, and I was living like it's openly at the bus stop, at school, at the pause. Besides, I went to art school. I was in shift kigana gabaro mwiraga n'imbere ya mwarimu tu. Yeah, byari biri ntabwo byari bikaze cyane. Ariko mpaze ku losing my mom. Urumva I decided ku ibintu byose mu wanjye yarambujije. Yeah, nyuma umukobwa atuma ujya kunyura umugi yambisubiramo kwa ariko nayivuye mu ngo wa moke. Kugira ngo bivemo bigenda byagenze gute kuko benshi bajya bavuga ngo iriya addiction y'urumogi iyo yagufashe kugira ngo bireke biragoye cyane niyo nzira wakoresheje kugira ngo bivemo. The truth niyo kunjana nakoresha kugira ngo bivemo. I prayed. Kundi umuntu nemera Imana ariko nta muntu nyine ukorana faith nikunda kwita faith. Hakuna imwe mwumva uri connected n'Imana cyane. Noneho ukajya mu makungu y'amapetize urumva ukumva nyine Imana iri kure yawe cyane. Urumva ariko nge I don't know igihe cyose mfashe umurongo wo gusenga urumva even nabya bindi abantu batigeza ko iri impossible urumva Imana irabemo kuba nk'ibisabye urumva n'umutima wizeye urumva ibyo ngiye ndabibona. Uri Muslimu? Yeah. Dini ya Islam nakoze research ntabwo bijya byemerwa gushushanya isura y'umuntu muri dini ya Islam ariko wowe ibishushanyo ndabona ari byinshi ba Tupac bande urabashushanya. Ntabwo ubona ko idini uri kugenda ku ruhande rw'imirongo y'idini. Yeah, ubundi ibyo uvuze ibyo bavuga ko ngo Imana yonyine yemeye gushushanya isura y'umuntu ku mubiri ndetse mu naro. So at the end of the time Imana izakubwira ati none okay ya masura ashushanyije urumva nawe yashyiremo roho. Ariko ngiye abantu iyo uri gushushanya umunsi wa nyuma Imana izakubwira ya kwa kuno shushanya nyine ku munsi Tupac yarapfuye none wamushushanyije mushireho iroho none. Nyine that's why nashushanya abantu batagifite roho. Urumva niyo mpamvu ndimo kubona Tupac urumva Nipsey Hussle urumva hariya ntuza so nyine yeah uyu nguyu we arasinzira ariko has not the meaning urumva nyine na abantu dafite Imana ni kubwiye ngo none mushiremo roho arapfuye ariko bishiremo si wamushushanyije ishiremo kubiyemo. Ikintu uko nakora portrait nanjye nabushoka kushushanya muri Islam kugushushanya byabyica wanga amafaranga menshi cyane muri mudini yese ntabwo byemewe ariko amafaranga ariko I don't know, I'm not sure. Yeah, it will depend on the situation. Muri situation nakubiswe meze for ntabwo yaza. Reka turi kubeshana wewe ni artist ndabona ufite amarangi ufite brush ibiki byose umuntu yakoze ni kiraka. Yeah. Ngo ndashaka kwishushanyiriza umwana wanje portrait nzayimuha umunsi wa birthday cyangwa anniversary ye. Wabigenza gute? Ku giti cyanjye atari kuvuga ngo Islam iki urumva kubera gutinya Imana ntabwo nabikora. Yeah, ako nshobora kubikora urumva bikagaragara nkaho mpanganye nayo burya nta kintu kiri nko kw'iki kintu uzi nta muse ntabizi sava urumva ariko mbizi aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane. Sawa uyu muhungu witwa White Monkey ngo niyo usige umuhishe cyane muri iyi minsi bose baramubuze nanjye naramubuze ahantu hose njya mushakisha ariko amakuru mfite nuko White Monkey muri kumwe nawe hano arahari. Yeah. White Monkey afite story nyinshi cyane ngo yigeze gufungwa kubera drugs yigeze kujya muri rehabilitation kubera drugs yigeze gukora ibintu byinshi yigeze gukoresha za mugo urumogi n'ibice byose yabivuyemo cyangwa aracyabirimo. That's a good question. Abetinge ndi umuntu abaraperi bo mu Rwanda like this new generation of hip hop urumva abenshi turaziranye urumva so nanone aho kugira ngo
biragoye kugira ngo umuntu wenda w'umupadiri yegera umwana nk'uriya ari ubasha kumwumvisha ko umurongo arimo ari amafuti urumva aho gusanga akenshi baprefera kumva umuntu yabiciyemo nawe umuraperi uri hardcore ukuntu urumva uri ufite artistic mind hari indi nzira nabicishamo kugira ngo muganirize urumva abivemo urumva akabyumva kurusha wa wundi wakoze research ariko ati okay the affection of heroin urumva you have to kick off in this way urumva ariko nkanjye nyine bita I can break it down for him like in 30 minutes and we get the whole picture. Nyine niyo mpamvu ngiye nahisemo kumwegereza cyane tu. Urumva ndambwira ushaka kumenya impamvu yayifataga, ushaka kumenya like utayifashe n'ukwera nyine none nkamubwira ama examples and ambwira ati yana mu batipe ari close cyane kuri njye i Burayi, urumva very close, urumva umwe byaramwishe urumva ari overdose undi abicuruza urumva nawe nyuma yaje gupfa mu tagazizi umwarabu urumva kubera ya ma competition y'intoza bamuteye ikaramu muri prison urumva so hari namutera amastori menshi nandi ari close yaho ngaho urumva none nkambwira ko nyine ni ibintu birangira urubyiruko shitani ikunda abana bato cyane urumva ariko nyine you never have to lose hope kandi they all start somewhere bishobora gutangira mu kigare kibi urumva kuba gatwicaye abatipe barindwi mwiganye umwe azanye iyo paki ya heroin urumva ni ibintu usanzwe nko mu mafilime y'abanyamerika ya Denzel Washington ufite amatsiko yo kumva like let me test it urumva and then ntabwo zongera and once you taste it heroin ni mugo heroin ni mugo wigeze ukoresha mugo never I grew up around it but I never took that niki cyatumye wowe utabijyamo kandi waguha nabonaga abantu nyine nk'umuntu yifata to next to me ukabona nta yiyangije yamaze 3 days in the same spot, same clothes. He doesn't think of every time he gets money, the first thing he thinks about buying heroin. Nah, it's not the lifestyle I want. I don't want to look like that. You know, Okay. Wigeze kuba Egypt n'ibindi bihugu byinshi. Egypt naho bangura umuji. Egypt, turagenemera ko drogue ziri ku isi yose ariko higa Egypt nari mwana muto cyane utabona imisika bisanzwe. Icyo gihe nabwo wari bitangiriye he? Europe. Icyo gihugu? Belgium. Ko byari bimeze gutemereza picture y'iyo quartier. Nyine Belgium nagiyeyo uko ari butonya. Njya muri shelter. Abana batoya like under 18. Nyuma nza kuyivamo. Ariko ngo muri shelter hari abantu benshi twahuye. Hari n'abajamaïcains, abanigeria, abaghanaian, abarusiya, Poland, like isi yose abagira hamwe. Noneho ngenza maze kuzuza 18 njya kwibana. Ariko of course I kept the same friends. Inshuti zanjye za mbere n'abandi twamenyanye aho ngaho. Urumva? So kwa kundi gusurana tu, umunsi umwe nzajya gusura umutipe, ntabwo ari umwirabura. Urumva ari umuzungu reba yakiri mu Kicukiro. Urumva amagara mwana natetse hangira vuba. Kuri centre ushobora kuza ukansura ndi mu mujyi urumva okay ndambwira ndaje tu njyayo tumaze kurya n'ibiki ariko n'umushito wanjye ndi umunyarwanda twabanaga urumva tukiri abapeti nyine on type nyine nka deseri we nyine akuza akantu wow umwana uri 18 urumva wumvaga hip hop nakuze mu Snoop babivuga abantu turazi BIG urumva Tupac bose ndavuga wow I have to feel what they felt urumva that's how it started and the funny thing the first time I smoked weed I didn't even get that high so I smoked a lot urumva I smoked a lot ndataha no umutipe awe he was very wasted twageze like muri metro igihumbi ahita mbwira arafa abura wa mbara ukafungira rase so he was like very wasted maybe I was still okay ariko ibyambaye ko n'ibyo byari embarrassing
I took the bus. So we were like two black guys in the bus. The rest were white people. I vomited in the bus. Yeah, I went dizzy and just went yeah. Okay. So that's how we started. Yeah, White Monkey yari umuraperi mwiza cyane. Mwiza cyane ariko twaramubuze nimba ariko yagufungwa n'ibiki byose. Turamubona muri industry. Question mfite ubu ngubu watubwiye ngo yavuye muri byo ngibyo kandi muhorana kenshi. Aracyakoresha ibiyobyabwenge? Nubwo namwemerera. Niba nakwize hari ingoma twasohoye 2 days ago yitwa Cuma Umuntu urumva so nyine nagerageje kumwereka nyine like yo reka dukore ishusho dukore audio urumva njyewe ndavestinga ishusho urumva and then you yourself will see the reaction urumva abantu baragukumbuye urumva you so talented urumva ikintu gikeneye gusa no kuba serieux ukayifata nk'umwuga urumva there's no limit to it can go. Okay. Iyo umuraperi mwiza aracyarapa nka kera cyangwa byaragabanutse byari ahubwo byariyongereye. White Monkey muzi wa kera Skunk Nation kuba gatatu rhyming technique yariyongereye breath control punchlines urumva so ari like he's ready. Yes, anafashe twaganira ibintu byinshi mu by'ukuri nje personally nakwemo isomo watembere mu bihugu byinshi ariko wabonye n'ibintu byinshi bitandukanye. Mu Burayi niho wigiye kunywa urumogi, mu Burayi wabonye ibintu byinshi abandi bapfa urumogi cyangwa drugs kuno zigenda zica abantu abandi bagafungwa ibiki ni ibintu byiza cyane. Iyo experience kwidusangiza ni byiza. Experience y'umugore noneho kuko meruka ashize igihe warambwiye ngo ugiye gushaka umugore none umugore ngo yaje kuguhemukira yakuramo inda yawe umugore ashaka kukurya nimba yatekerezaga ko uri bugure inzu sinzi ukuntu nabyumvishe bita birangira kuri ubukwe wapi depression zituma usubira mu rumogi wari waretse kurungu urongera rumwe ibi byose ubona ko ni ibintu byinshi kandi bivanze cyane naye masomo wakuye muri ubuzima bwawe n'inzira waciyemo. Ntuzihute gukunda cyane tungwite utakaramo cyane kujana usanze mumenyane niba nagombwa mumaze mu bishuti bisanzwe tu gihe kirekire urumva ushobora gukunda umuntu ugatuma ahubwo na wa murongo mu buzima wari uriho nawe wese utakaza urumva nicyo kintu nabwira abantu tu just don't fall in love so quickly like tondere mugenzi wawe ubanze umumenye neza umenye kimushimisha urumva ubwo buri muntu wese yemera ko afite ibintu byiza bafite ibintu bibi so akenshi bibi ntabwo bibona tu kuko ntabwo bigaragarira ku buranga urumva ariko nanone I forgive her warabizi nawe ubabariye urumva life goes on. I hope wherever she's okay. I'm okay as well. Nice, urakoze cyane ariko still afati amaze iminsi ari kumwe na White Monkey bamaranye mu buzima bwa buri munsi baba bari kumwe bashushanya no art sibyo nawe arashushanya ariko muri music wowe bimeze gute ubu muri music ndimo ndategura album tarananyoroheye maze nk'imyaka nyikoraho y'aba producer batandukanye rero Dr Nganji rero Track Slayer rero Heavy Kick rero Kina Beat rero JP Pro nasohoye ntuza ya mbere ebyiri za mbere nazisohoye 2 days ago last night no the night before last night ari indirimbo yitwa Kazitunga yakozwe na Heavy Kick featuring Bushari hakaba na n'indi yakozwe na Kina Beat yitwa Chunga Umuntu iyo ishusho yarangiye ishusho yakozwe na Easy Cut shout out to my boy email trending is a good one you better check it out it's dope Chunga Umuntu umuntu yayibona gute kugira ngo tumenye iri kuri YouTube channel yanjye iri kuri IG yanjye
aho ngaho niho mwayibona tu. Kuri YouTube yitwa gute kugira ngo tuzi guca? Red Ink. Red Ink, wandika Red Ink. Ugasiga umwanya ukandika Rwanda. Red Ink, akanya Rwanda. Nice. Thank you so much. Urakoze cyane. Until next time, kuba kuri channel Freemax TV twaganira byinshi hano na Alfred. Afite n'indirimbo nshasha by the way. Mu dropping hari muje muri kuri YouTube murebe maze muze kuzana na comment zanyu. Ariko comment z'ibi bintu cyangwa urugendo yaciyemo. Mutushobora kutwandikira comment mukatubwira mwebwe mwabyumvishe gute isomo niriye. Ni love story ariko harimo hustling, drugs and all stuffs. Ni ibintu byinshi bitandukanye. So big up to yourself urimo gukurikirana Freemax TV. My name is Bati, behind the camera kumwe na Bobo Miguel. Ku bantu barimo gukurikirana Freemax TV. Until next time, so let me tell you ciao. For now, part 2 is coming very soon. Thank you.